Uri umuntu. Simbona aho umuntu ava ikantarange akaza kumbwira ngo wowe urambwira, wowe uri Imana ya hehe wowe? His Excellence Paul Kagame wamwumvisha agira ati: Ariko umunsi hagize uwibeshya akatwishoraho, ntabwo azasubira aho yaturutse. Ntabwo byakunda. Tuzamugumana hano, yaba muzima, yaba atari muzima. Niko byagenda. Ni nawe kandi wumvisha agira ati: Izo njiji, abo bagira nabi, abo b'amacakubiri, bazabatware, babatunge, abe aribo babayobora. Ntabwo politiki ya FPR, ntabwo politiki y'u Rwanda ariyo kuza gutobanga agaciro k'u Rwanda n'Abanyarwanda. Ibyo tubyemera, tubikora ku neza, ndetse waba ushaka n'inabi nayo tukabigukemuriraho. Nanone kandi utibeshye, birashoboka cyane ko wumvisha agira ati: Bagatangira sanctions, sanctions, hey. James Kabarebe, sanctions, hey. Officers, sanctions, sanctions for what? You are just foolish, absolutely foolish. Agira ati: "Kudufatira ibihano ntubusazi." Uratinyuka n'uruta n'umwana w'uruhinja kubera aho aturuka akaza gutunga urutoki akubwira ko ugomba gukora we uko ashaka, uko atekereza. Arakubwira ati: "Rwose niba ugitekereza uko wayobye, uwo si njye." Ndetse kandi niwe wumvisha agira ati: Kubwira abadusuzugura, tukabareba mu maso, tukababwira ngo ntabwo tubyemeye, ni demokarasi. Kandi tuzababwira amanywa, tuzababwira nijoro, tuzababwira igihe cyose, tugakomeza inzira turimo, tukanga amafuti, tukanga ruswa, tukanga akarengane, tukanga ako gasuzuguro ka bamwe batuzanamo ngo bazabanza bavaneho Kagame. Ryari se? Ryari? Njya numva gusa mu baturanyi hari abaribwaribwa ngo bashaka gutera u Rwanda. Ntiwampa ngo babigere vuba, nkwerekeye ko rwose ndaribwaribwa. Ugahagarara he ukavuga ko ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi Abanyarwanda? Gusa inyangarwanda zo ntizisiba kuvuga ngo: And my message to Kagame, what I'm saying is, me, I'm the one who's gonna come and take Kagame out where he is. That is what I'm saying. From today, you will see me, Kagame. I'm not stupid. Ugiye kurwanya u Rwanda, ugiye kugirira nabi Abanyarwanda, ni ukubitwa ntutangire kubura. Ariko iyo umuntu ashaka kukwica ubigenza ute? Ari muri za nyigisho, ariko nta kibazo ufitanye nazo, ngo iyo ukubise ku musaya umwe harya ngo urahindura ukagira utya. Ibyo ntabyo ndimo. Nunkubita ku musaya umwe, nugira amahirwe urasigara uri muzima rwose. Ibyo jye niyo dini yanjye. Dini yanjye, iyo ukubise aha ndakubita n'ahandi aho ariho hose hashobora kuba inshuti. Abantu bagira inshuti, nagira inshuti, ariko izo nshuti ntabwo zinjira mu kazi. Ni ubucuti, nzagutumira iwanjye, dusangire, dusabane, tunywe inzoga, ariko nibigera ku kazi, full stop, yes. Ntabwo ushobora kurenga aho ngaho. Ni iby'akazi, ni iby'akazi. Iby'ubucuti waza tukarara inkera, tukaririmba, ariko ni bucya. Tugiye ku kazi, byarangiriye aho, period, absolutely. Iyo ibyo bigiye gukomeza bikajya mu kazi, ejo bikajyamo, ejo bundi bigakomeza bikongera, uba wapfuye n'akazi kaba kapfuye. Kazi ariko se ko nari nzi ko abantu twese Imana nyine yaduhaye n'ubwonko dutekereza? Erega yabuguhaye ngo nugira ikintu umuntu akubwira, ikintu kibi cyangwa guha ikintu kibi, uvuga uti: "Ubanza ubaze." Koresha ubwonko unabaze, uvuga utari ku iki ibimbwira ni ibiki, bimfitiye inyungu ki cyangwa bigufitiye inyungu ki? Perezida wa Kongo akabivuga ku mugaragaro, akavuga ko ashaka gutera u Rwanda, azaruhindura uko ashatse. Akabivuga uyu munsi, hashira igihe akabibara ko batamwumvise, akabisubiramo ejo, akabisubiramo bwa gatatu. Just go to hell. Gusa rimwe na rimwe acishamo akavuga ngo: Muhanagure mu mitwe, muvanemo ibintu biciriritse byo kwiheba cyangwa kumva ko wowe urashoboye. Bigerageze, byange wagerageje. Ubanze wumve ugire uwo mutima ushaka kugerageza gukora ikintu kikunanire, byinshi bizananirana, ariko cya kintu cy'ubu nibikinanira kimwe nikinanirana kandi ugerageza ikindi, ugerageza ikindi, uzagira icyo ushobora. Mu byo twubaka, ibyo twiyubakamo, ntaho bitangirira. No mu mashuri mugiyemo, ujya ajyamo ufite ibyo bitekerezo ni ukuvuga ngo ngiye mu ishuri, ngiye gushaka ubumenyi, ibintu byose birashoboka, sibyo? Ubwo ni urubyiruko rw'u Rwanda mbwira, ariko n'urundi rubyiruko urwo ari rwo rwose dufitanye isano cyangwa dufite ibyo duhuriyeho nk'urw'abandi Banyafurika, ubwo nabo ndababwiye. Ariko kandi mujye mwibuka ko bimwe ibyo tubabwira, aho munyura, aho munyuze twarahanyuze kera. Ubwo rero ndababwira, ibyo mbabwira ntabwo ari ibyo soma mu bitabo, ntabwo ari ibyo, ni ubuzima abangana natwe tuba twaranyuzemo. Nitubabwira, mujye mudutega amatwi kandi muzi ngo turabifuriza ibyiza, turabibabwira tubifuriza ibyiza. Tera imbere, nicyo gisubizo cy'ugusuzugura, cy'uwagututse, cy'ukwifuriza nabi, nicyo gisubizo. Don't waste your energy ujya gusubizanya gusa mu magambo, ujya gutukana, bihorere.